ndabasuhuje cyane kandi ndabifuriza ibihe byiza mbaye ikaze kandi mu biganiro byacu mbaye ikaze mu biganiro byo kuri Host TV show uyu munsi mu kiganiro cyacu ntago ndi ngenyine ndi kumwe n'umumama mwiza cyane Pamela mbaye ikaze kuri Host TV show amakuru namahoro urakomeye ndakomeye usa neza cyane urakoze nanjye meze neza ndakomeye yego hanyuma rero ndagira ngo utangire ubwira abantu bakurikiye Pamela turi kumwe ngewe nzi nyinda muzi nyine ko ari Pamela ariko abandi wenda harimo abakuze ariko harimo n'abatakuze nitwa Pamela Mudakikwa ndubatse ndumu mama hanyuma nkaba ndumunyarwanda kazi nkaba nkora mu bintu bijyanye n'itumanaho si ibyo nuye I Kigali yego umaze igihe kingana iki wubatse Pamela turi muri 2020 maze imyaka 9 ko ikanze maze imyaka 9 n'amezi turi mpaka gahe n'amezi abiri mu kwa munani yes imyaka 9 n'amezi abiri yego turashaje sari byo yego imyaka 9 imyaka 9 donc umwaka utaha izabe imyaka 10 okay ngiza amahirwe yo kuba ndi kumwe n'umuntu maze hafi imyaka 9 byo kumara hafi imyaka 9 ntabwo ari hafi 9 ni 9 ahubwo hafi 10 hafi 10 hari ikibazo nkunda kubaza abantu dukunda guhura kubera ukuntu abantu benshi bakunda kubivuga kuvuga ngo ngo uyu muntu ngo amaze imyaka 5 mu rugo ngo ni imyaka yo kugerageza we warayiretse ndagira ngo utumare impungenge ibyo bintu nanjye narabyumvise inshuro nyinshi cyane abantu bakavuga ngo bakumva urengeje imyaka 5 bati wagiye rwose ntacyo kibaye muzatubitira umukamo ariko njyewe ntekereza ko iyo abantu bagiye kubaka urugo mu Rwanda nibura cyangwa muri Afurika ahantu mbese batagira ibintu byo gukora mariage kuri ku makontrat ku masezerano y'igihe runaka dusezerana kubana karamata sibyo akaramata rero ni ubuzima bwose nabwo ari imyaka 3 nabwo ari 2 nabwo ari mikeya na karamata niko dusezerana ngira ngo rero ababivuga bashobora kuba barabitewe wenda n'ibintu bagiye babona binagiye birimo kugenda binaba nabi muri iyi minsi ya vuba aho usanga abantu bakora ubukwe amezi 2-3 umwaka abagerageje 2 abagerageje 3 ntekereza rero ko ababivuga ko imyaka 5 ariyo kugerageza babivugira nyine kuri ayo makuru kuri iyo experience bagiye babona ariko nkeka ko atari ibintu byiza byo kwishyiramo byo kuvuga ngo reka ndebe ku myaka 5 igera reka ndebe ku myaka 5 izashira ubwo nangije ubwo nagiye ntabwo nibaza ko atari ibintu byiza byo guhora umeze nk'uwitega iminsi reka ndebe ku myaka 2 ishira reka sunike reka ndebe ko nibwira ko twagakwiye kugira imyumvire yo kuguma kuri rya sezerano no guharanira urugo jye nabonye ari uguharanira ari uguhatana ntabwo ari paradizo ntabwo ari ibintu byose bihora bimeze neza buri gihe rero imyaka ishobora kuba 5 ishobora kuba 10 ishobora kuba 20 ariko bibaye byiza ngira ngo urabizi ko hari n'abantu bamara 35 50 hari abasazana hari abatandukanywa n'urupfu nk'uko tuba twarabisezeranye rero nakwifuriza buri muntu wese ko akaramata kaba akaramata bagatandukanywa n'urupfu nk'uko babyiyemeje hanyuma ibindi rwose bikaba ari za option z nyine zo kuvuga ngo wenda habaye impamvu ituma byanga burundu ariko mu by'ukuri uko wabyishyizemo akenshi niko bigenda rero 5 babyivanemo ni ukuri kuko hari igihe bavuga ngo 5 iyo iregeje biba birangiye rero sinabatandukana bamaze 20 nabo turababona rero icy'ingenzi ni ukugira iyo myumvire ni ukugira imyumvire ititega iminsi ititega iminsi ahubwo ukavuga ati ninde wavuze ngo ni pas de retour ntizimwibuka yego ariko ukaza mu rugo nyine uvuga ati najenje nzakora ibyo nshoboye byose maranire ko bigenda neza
kugeza nyine kuri wa munsi. Yego. Murakoze cyane kamwe. Hanyuma uvuze usoreje ku jambo rikiza ryo kwa ngo najenje dushaka kububamo nyine koko kandi ntagomba gusubira inyuma mpita nibaza ikintu nshaka ko tunaganiraho cyane topic nshaka ko tuvugaho ukuntu umuntu ashobora kuba umugore mwiza muri iyi minsi akaba umugore mwiza mu rugo rwe ariko kandi bigendanye n'iterambere turimo naryo ridusaba ibintu byinshi simbizi ku buryo umuntu ashobora kubyubahiriza kuri yari buze kuza kubaka urugo rwe ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye turi mu bihe biduhinyuza cyane guhinyuza uramva ibyo ari byo ndavuga ngo wari warigize umuntu nyine w'umuhatari ibi bihe noneho biraje bikutwereke neza uko umeze ntabwo byoroshye ariko ku giti cyanjye uko mbitekereza bitangirana n'ukuntu wumva ibintu ndi gushaka ijambo ry'ikinyarwanda risobanura attitude uzana mu rugo attitude wubakana urugo imyumvire imimerere imitekerereze ibyo wemera ukuntu wakira ibintu mbese attitude yawe muranyihanganira ndi kumva ntafite ijambo risobanura neza attitude me uko wowe utekereza ibintu niba uri wa muntu wumva ibintu bidashoboka koko ntabwo bizashoboka byanyura heza ntabwo bishoboka niba uri wa muntu utekereza ko ibintu bishoboka ubaho n'ubuzima bwo kubiharanira kugira ngo bishoboke rero muri mu gihe turimo n'iterambere n'ikoranabuhanga n'impinduka nyinshi cyane ibintu byinshi kandi dushaka kwirukankana nabyo kugira ngo bitadusiga kandi dufite n'inshingano zindi mu rugo abana umuryango waba umuryango wawe bwite cyangwa umuryango washatsemo biba byarabaye umuryango umwe ni igihe cyo gutekereza mu bundi buryo ni igihe cyo hari ijambo nkunda cyane cyo gushyira mu rugero ikinyarwanda nacyo kigorana rimwe balance gushyira ku munzani ukavuga uti uko biri kose ntabwo nkiri wa mugore wo muri mu myaka runarezane mu myaka myinshi cyane ishize wo kuguma mu gikoni atari ku mpamvu nahisemo si byo kubera ko hose hari ababyeyi hari abamama hari abagore bakora ayo mahitamo bakabyumvikanaho n'abagabo babo yo kuguma mu rugo kubera impamvu runaka bibaho buri rugo rwose rugira amahitamo yarwo ariko niba atari ko wabihisemo niba utahisemo kuguma mu rugo ugahitamo kujya mu kazi ugahitamo gushabika gukora business ugahitamo gushaka ubuzima ugahitamo so ndaza kubishyira ku munzani gute ibintu byose mfite gukora ndagomba gukora akazi ndagomba gukora business ndagomba gucuruza ndagomba kwiga kubera ko kwiga dukunda kuvuga ngo ntibirangira kandi koko ntabwo birangira ntabwo ushobora kugera ahantu ngo uvuge ngo mfite PhD amashuri nararangije impamvu bitarangira ni uko buri gihe haba hari ibintu bishyashya byaje ugomba kubyiga ibintu twize kera ntabwo hari igihe bigorana kubikoresha muri kino gihe bigasaba wihugure ushaka ibyo wiga gutya na gutya ariko nanone mfite urugo ngomba kwitaho mfite abana bakeneye kurerwa ibyo bintu byose rero ukabishyira ugashaka ukuntu ubishyira ku munzani bikareshya ntihagire igipfa aho ngaho niho ndi kwibara ntihagire igipfa haragoye nyine haragoye bisaba kwitanga bisaba nyine ubwo kuryama amasaha make bisaba imbaraga z'umutima nyinshi cyane bisaba kwigomwa kugira ibintu bimwe wigomwa urabizi abagore rero kubera twatembereye twashopinze turi mu isoko haje ibi haje biriya haje sinema haje abajama abakopine bo ni ibitangaza n'abantu beza turabakunda ariko mbese nibyo nabyo byose bikora biri muri bwa buzima nabwo tugomba kubalansa ntujyaho ngo ujye gucuruza ujye kwiga abantu bakubure kandi ukeneye no kubana n'abantu nanone nabyo ukabizana ku munzani mbese ni imibare ni ukumenya ko ibintu byahindutse ni ukumenya ko ibihe byahindutse ariko ukanazirikana yuko nta kigomba gupfa ikindi cyiza niba uri kumbaza
abagore nyine bari kumwe n'abagabo babana mu rugo ni ugufatanya gufatanya kuko ntabwo umugabo azagukorera akazi ariko mu rugo hari ibyo yagufasha ntabwo muzicarana wenda muri business imwe kuko nawe afite ibyo agomba gukora kugira ngo mwese mufatanyirize hamwe ariko kurera abana mwabifatanya donc habamo gufatanya kugira ngo nanone wa mugore ushaka gutera imbere ariko ushaka no kuba umugore mwiza mu rugo atananirwa cyane ugasanga abantu bishwe na stress agahinda kenshi karabarenze nta kigira umwanya wo kwiyitaho nibuka gusokoza ibintu byarakomeye mbese uramubona ukabona ibintu byaracurangacanze nkeka rero yuko nubwo bufatanye nabwo ari ngombwa bwadufasha kugira ngo bya bintu nyine tubigereho kuko ni byiza ntabwo tuzabireka ntabwo tuzabireka ko hari icyo bidufasha ariko ni ukubikora ku mibare kubishyira ku munzani no gufatanya nyine nabo twashakanye ubwo se ni ukuvuga abagore badafite abagabo bafite abagabo ariko batabyitaho cyangwa se batumva ko ari inshingano zabo kubafasha kuko abo nabo barahari hari abagabo benshi yumva ko nyine nimba nashatse amafaranga nayashatse ntiyite ko n'umugore nawe nawe abyuka mu gitondo ajya gushaka amafaranga ugasanga aramwexpecting amutegerejeho n'ibindi bintu by'ibitangaza mu rugo abo se bo bagendana n'iri terambere gute abo rero kandi nanone ngo babe n'abo bagore mu rugo byose bihure abo nyine no kubaho gisirikare no kubaho gisirikare hari ikindi kintu hari icyo ndi busubiremo cyitwa nyine kwigomwa kwigomwa ukagira ibintu nyine ureka ukagira ibintu wihorera niba ukwigomwa mu mwanya wawe ukamenya ngo yewe ntabwo ameze nka hoze umugabo we amufasha hoze umugabo we aramufasha usanga yamukoreye amasuku usanga yakoresheje abana devoir usanga yagize ate mbese ukamenya nyine ko ufite kesi yawe yihariye urabyumva neza yewe ntabwo meze nka kanaka ufatanya n'umugabo bakaza bagashyira amafaranga hamwe bakayakorera imibare bakagira ibyo batunganya njyewe ibintu byose biri ku mutwe wanjye mbese ugomba kwicarana nawe ukikorera inyigo ukamenya ukuntu ibintu by'iwawe bimeze n'ibintu byawe bwite bimeze noneho ugakora gahunda y'ubuzima bwawe ugakora gahunda y'ubuzima bwawe ukamenya ngo ntabwo uzajya utaha iki gihe kubera ko nta muntu uzagukorera ibintu byo mu rugo ukamenya ngo ntabwo uzajya ukoresha umwanya wawe mu bindi bintu kuko ibindi biri gupfa nta muntu wabisigayemo ukamenya ngo amafaranga yawe hari ibindi bintu biri kugusaba cyane nujya hagati y'ikanzu y'ibihumbi 50 n'iya 20 cyangwa 15 ipfa kuba ikwambika neza ubusa urumva bitabujije ko nyine wanyuzamo rimwe na rimwe ukikunda ukiyofa akantu keza ariko mbese ukabaho ubuzima nyine bwo kubara no gushyira kuri wa munzani uriya munzani ni ikintu cy'ingenzi cyane kuko iyo utawucunganywe nawe bimwe birahengamo ugasanga uri wa mugore uri igitangaza akazi kawe mbese nta wundi bavuga ariko mu rugo birapfa cyangwa ugasanga mu rugo bimeze neza cyane ariko ku kazi evaluation uhora ubona zero kimwe gishobora kumera neza kigatsikamira ikindi kandi byose ubikeneye vraiment kubera ko mu kazi bitageze neza kagahagarara kandi wenda aricyo kagufashaga haba hari ikibazo mu rugo bipfuye abana bakagira ibibazo cyangwa ukagirana ibibazo n'umugabo hari ahandi hantu byagenze neza naho mbese uriya munzani njyewe nicyo kintu mba nshyizeho umutima mvuga ariko umunzani wanjye ntiwahengamye umunzani wanjye ubu ntiwahengamba ko mbona hari ibintu ndi kuha umwanya cyane kurusha ibindi rero niba nyine udafite umuntu ugushyigikira ugufasha ubwo uramenya ko hari wowe urongera imbaraga nyine kurusha abandi bafite ababashyigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi umunzani nizere ko umunzani njye niko mbashije gukuramo gakomeye cyane kumenya kubaransa akazi kawe n'ubwiza bwawe no kwiyitaho n'urugo rwawe n'ibiki ariko se ubundi ubwo iyo umuntu koko tuvuge ko nigomwe wabitubwiye yuko ari ukwigomwa ukamenya ngo nkeneye ibi n'ibi narimbikeneye ariko reka mbyigomwe kubera yuko nyine
bidashoboka uwo muntu ntashaka kubaho nyina babaye bon ikiganiro cyacu rero kiraza kuguma kuri kumunzani kiraza kuguma ku magambo amwe y'ingenzi yego ubwo mvuye kumunzani ngiye gusubira kuri attitude nokuvuga ngo mu gihe washyize kumunzani buriya buzima bwawe urabwemera kuko rega nkubwire roza ntabwo twese tubone ibintu dushaka ubuse gye nanze kuba ubu ngiye nanze kuba afite umusatsi nk'uwo wawe urugero hari igihe ureba ibintu nyine harimo n'izindi mpamvu ariko icyo nshaka kukubwira hari ibintu nyine umuntu ahorana ibyifuzo bidashira umuntu ahorana inzozi zidashira hari ukuntu bireba ukavuga ati ngiye numva nasa gutya ariko se abandi bagore ko mbona bafite uruhu runyerera ibyo bintu ni ibintu biri muri kamere yacu nta hantu wabikwepera ariko iyo bidakunda ntabwo biba bikunda iyo bidakunda ntibiba bikunda ni ukuvuga ngo ubusigaranye amahitamo yo kwiyakira n'umutima mwiza kandi apana kwiyakira ubabaye apana kwiyakira wihebye uvuga tahage naragowe nyine byaranze byose byaranze oya kwiyakira n'umutima mwiza ukamenya ngo kunyurwa ni ikize kunyurwa no kumenya ngo njyewe ibyanjye bigarukira hano ibyo nshoboye ni ibi ngibi ibyo nshobora kwiha ni ibi ngibi ibyo nshobora gukura aha n'aha n'aha ni ibi mbese izi ni izo mbibi zanjye ni gutyo si ibyo rero iyo wigomwe ariko ukigomwa ufite akango nonwa uba ufite ikibazo ngende wowe nakubwira ntumva genda wihe ibyo ushaka aho kugira ngo ujye wiriguganya cyangwa uducyurire ngo aha ngo ngende ngo se ngo nitangiye abandi nabaye no niba udafite umutima wo kwiyakira no kwishimira uko umeze no kuvuga ngo ngiye ibyo nshoboye ni ibi ubushobozi bwanjye ni ubwo kwambara impeta imwe yonyine nubwo mpura n'abandi bambaye nyinshi ariko ngiye zose zuzuye ngiye simbishoboye nta mutima mubi kandi kubera ko uba utari umuntu w'umunebwe ukagumana n'icyo kizo uvuga ati hari igihe bizakunda niba koko ari ibintu ukize umutima ushaka hari igihe bizakunda rero attitude uriya muntu wawe w'imbere uburyo yakira ibintu uburyo abana n'ibintu ni ikintu cy'ingenzi kuko hari abantu bahora bavuga ati ngewe ntabonye amavuta y'ibihumbi 60,000 ntabwo ryarema burya sinshobora no gusohoka mu nzu mu gihe ngewe vuga nti ngewe nsa kuba nafite umwera ndagiye tugende urumva kandi kera barakisigaho koko rero nyakiza ko dukeneye kwiyakira nubwo isi iri kudusiga ibintu biraza byiruka ibyaha n'ibyaha wumva amakuru menshi izo za ya interineti nyine twavugaga na za social media zitubwira ibintu byinshi ukavuga ati hari umukobwa nawe uze numva avuga ati ngewe narebaga amavidewo nkavuga nti ubu nibwo buzima ni gutya nshaka kubaho kandi koko nkabigerageza ariko nabigeramo nkasanga ni ibibazo bikomeye cyane rero kwiyakira kugira iyo attitude yo kwiyakira ukamenya kubaho mu mbibi z'ubushobozi bwawe ariko ukagumana icyizere ko hari igihe bizakunda hari igihe ibyo bintu uzabigeraho hari igihe imana izagukorera surprise ukabona biciyemo bigezeho rero nta iyo ufite icyizere ukagira no kwiyakira nta mpamvu yo kubaho ufite umutima mubi rwose kwirirwa wigereranya n'abandi kwirirwa uvuga esha uriya mama yambara neza ukamuhamagara se wambarira he akakubwira ati ngewe urya imyenda yanjye iva muri amerika yo ubu se nk'aho warenzaho iki urumva ni ukwiyakira ukavuga ati oke igihe cyanjye cyo kwambara imyenda muri amerika ntikiragera reka mbe ntuje njye nyabugogo hari cyangwa isoko hari ryose imbizi cyangwa mu biryogo mbese ushyire umupira hasi umenye ukuntu uyungurura ukanashyira ku munzani amakuru yose wumva erega nta nubwo biriya bintu byose bikeneye ntabwo bikeneye none se ntiwambaye neza ro ubu se hari umuntu uzi aho wayikuye ariko umuntu ashobora guhamagara ati roza ku gapantaro kandi ari nka turuwasi atazi ibanga numva rero nitwe hari igihe kirimo na rimwe ni ukuri twitera siteresi kandi zitari ngombwa nizere ko abagore barimo kutwumva abamama n'abakobwa bitegura kurushinga kubera yuko ni ikintu dukwiye kumenya kuko abagore benshi usanga umuntu ashaka kwishyira mu rwego rundi
atarimo ni nacyo kibazo ngira ngo dufite gikomeye cyane eh none se ndazi wawe nkabona marido arashashagirana nkavuga ni ayanye ndatahanya manura kandi ntacyo gutwaye izuba ntiryinjira mu nzu urumva nta dodotse ntacitse utari ko marido nabonye kwa Rose agiye burya niyo nshaka niyagezwe amasahani yanjye amasahani natahanye yego nayo muri rezane niyo natahanye ariko ntiyamenetse ntabwo ahongotse ntabwo ageze atari ko nonono hageze wa amasahani ashushanyijeho utuntu hageze wa amasahani y'umukara y'umweru nta kiti hari giye twitera stress no kuri zitari ngombwa kandi ibintu bidustressa bihari byinshi twakabaye dutakazamo umwanya twakabaye uvuga ati ahubwo ngiraho wigiye aka kantu nange ntige nabonye uzi guteka nyica guteka ariko hari ibindi bintu bitari ngombwa rwose ko bidutwara umwanya n'imbaraga na marasa gagarara ntabwo ari ngombwa kandi ubwo ngo guko tugira izo stress mu muri twebwe mu mitima nako tuzitera n'abatware bacu n'abantu yo ubuza amahoro ukamizengereza none se siwe muntu ujya kugira ati shere aya marido gye naya hazi buraregengira ngo rimwe na rimwe nyine batureba bakavuga ati rwose bimeze bite urumva nibo nyine tubituraho nibo tubituraho ya ugasanga nyine turemye ibibazo bitari ngombwa rero ntekereza ko no kumushyira mu mutima wo kumva ko hari umugabo udashoboye hari ibintu ataguha hari ibintu adashoboye abandi bagabo bashobora urumva wowe urigereranya nawe ukamugereranya mbese akajagari ariko ntekereza ko niba Imana yaraguhaye amahirwe yo kwiga ikaguha amahirwe yo kubona ako kazi cyangwa no mu gihe utagafite rega hariho abagore baba badafite akazi cyane batagira n'ubushobozi wenda bwo kwikorera icyo gihe birumvikana abaki depanda ku mugabo no muri icyo gihe rero aho ho noneho biba binakomeye cyane kuko uba ugomba kwekonomiza nyine bishoboka uba ugomba gukoresha noneho wa mutungo neza bishoboka ariko bishoboka kuko icyo gihe urimo yego mwaravanze ariko hari ukuntu uba wumva nyine atari ayawe ariko iyo ubaye umwizerwa muri bike burya uba urimo no kubaka ubushobozi bwo kumwizerwa muri byinshi ntekereza rero ko kunyurwa gushyira ku munzani ibikenewe ibyihutirwa no kubyitwara bo neza nyine biragufasha no mu mihe biri imbere none se ni iyihe nama wagira abagore batanyurwa batazi kwiyakira urumva nibaza ko ari nabo baba bafite rimwe na rimwe n'ishyari ry'abandi bantu kubera yuko nyine ahora ashaka ibintu by'abandi nimba mbonye Pamela yambaye ino kanzu ndibuze kuvuga ino kanzu nintayibona ntago rirema kandi mu by'ukuri nafite indi myenda yuzuye garderobe cyangwa izinzi ahantu runaka kandi abo bagore bose turabafite ubuse abo bantu ubundi bunjya ntekereza ko nta kintu njya neza ko nta kintu korona itatwigishije aho niho njye nahera ubu ntabwo wabonye ko hari igihe ibintu bihinduka bikagusaba gukoresha duke ufite bikagusaba kubika ahubwo n'utwo ufite ngo tudashira urumva rero abo bantu mu by'ukuri biragoye kubagira inama kuko urumva buriya no guhindura umuntu mukuru ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ariko nababwira ko baba bitera stress y'ubusa kuri aho udasinziriye utekereza ikintu ushaka tuza ntabwo isi irangiye ntabwo amaduka afunze igihe bizakundira uzagenda ubihahe urumva ahubwo wowe aho gushyira imbaraga muri iyo stress uri kwitera kuvuga ngo simfite kiriya ndashaka na kiriya izo mbaraga ukoresha mwaho zimure tekereza ibyo bintu byose zimure kuko ni nyinshi cyane zimure ibirumva ibintu bituma udasinzira zimure noneho uvuga ati okay ndakora gute ndapanga gute umunsi wanjye ndapanga gute deal zanjye ndakora gute nda ni gute na ubushobozi nifitemo ni ubuhe ese nzi gukora iki cyanyinjiriza amafaranga noneho nkabasha kubona kiriya na kiriya mfite ubuhe bushobozi mfite izihe mpano mfite ubuhe bumenyi mfite izihe connection izihe nshuti zamfasha
kugira ngo ngende abone ubuzima bwanjye mu byukuri iyo mubaze hari nka miliyoni kandi nta n'ibihumbi ijana mfite aho guta umutwe rero utekereza ibintu ushaka utari bubone ahubwo panga uvuga ati kuburiya nakora iki cyanyongeraho nka 200 eh nakora iki cyanyongeraho irindi ijana noneho ubuzima nkareba ko mbusunika bigakunda arako nagiye kuvuga ubuzima nifuza cyangwa se ukavuga ati ariko ubundi biriya nifuza ni ngombwa ukabivamo ukubaka ubuzima bwawe ukabuha umurongo ukanyurwa n'ibyo nyine ukaba ugatuza ugashyira ibirenge hasi ariko nyine biragoye kubibwira umuntu aravuga ati ariko wowe ufite ikibazo ni gute aho gusohoka nyine hari ibintu bimwe na bimwe udafite cyangwa bituzuye ariko ari ukujya inama nyine urayijya hari ibikunda bigakunda ariko urumva nyine ubuzima umuntu aba yaramenyereye kugira ngo uzabamukuremo ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye kuko akenshi ibyo bintu bidutera ishyize amadeni si ibyo hejuru ya stress twavugaga yo mu mutwe no mu mutima no mu mibanire n'abandi byongeraho n'amadeni kuko urumva utangira gushaka amafaranga yo kugura ibintu udakeneye cyangwa se bitihutirwa cyangwa se ubyaro washaka gutegereza amadeni cyangwa se ibishuko ibishuko rwose umuntu akaza akakubwira ati ko umuntu w'umugore mba yo mba numva nyine bese reka kugushuka mba numva bisekeje nyine ni ikibazo ariko bibaho bibaho kandi biterwa nyine n'ako kobo kabaga ako kobo katuzuye umuntu rero azaga akavuga ati nta kintu kirimo tu se urumva hari n'abantu baba bumva ibintu uvuga urumva ukavuga turi kuri yabo gara afite ikintu cy'ikibazo wamukemurira iki kibazo ibintu byahita bitungana urumva igihe cyose rero iriya video yawe umuntu ayimenye ashobora kuza atakavuga ati kuse wowe ko mbona uhora utega moto uwakuzaniye imfunguzo z'imodoka wavuga ngo baramushutse baba bamushutse nyine ariko nawe ni ikintu cy'ikivide yakiriye ye ko ari ibintu bitabaho numva ko mu gihe numva nk'uwo rero mu by'ukuri ntitwamubabara ariko yaba yabyiteye kandi bishoboka moto se ni kugeza aho ugiye cyane hari n'ahantu igera imodoka itagera cyane rwose so rero numva dukeneye nyine kongera kwisubiramo no kwishyira ku murongo no kugenda dukuramo ibintu bitari ngombwa dukora dutakazamo umwanya dutakazamo amafaranga dutakazamo amarangamutima yacu tukongera tukagaruka mu rugo tugashyira ibirenge hasi tukareba ku bintu biri ngombwa tukita kuri ibyo Imana ikaduha umugisha ikaza tugeza no kuri ibyo twifuza n'abo bagore bandi agasanga bambaye impeta n'ibindi bikomo byinshi cyane ku mubiri ubundi nyine bahura agataha amaguru atari hamwe bya birenge bitari hasi nka nk'ibyo arimo kutubwira ubwo niba afite ibihumbi icumi arahita guhamagara ati rero ndashaka 50 mili nonaha ukagira ngo nani ibintu bizima kandi ari impeta kubera ko hari umuntu wamushyizemo ayo makuru y'impeta kandi ntiziri bukubere uzikeneye ejo uzabyuka wazitaye mbese sinzi nibaza ko dukeneye urabona bimwe bambazaga by'iki gihe turimo nyine bye hari ukuntu bicanangishije umutwe ntubu kinatekereza ni byinshi cyane kuri telefone ugasanga imyenda ishyashya yaje Instagram ibiki inkweto amasitire uko badodesha uko bagira gute ibyo bintu rero iyo utari umuntu uzi kuyungurura iyo utari umuntu ufite wa munzani wawe biraguhengamisha ugahita ujya muri ibyo ukibagirwa ko kera nyine wahoze utabifite kandi ntacyo wari warabaye urumva rero nibaza ko muri iki kinyejana turimo n'ukuntu umuvuduko umeze ni ukuri umuntu ubishoboye niba ufite n'inshuti uzi ko ifite umunzani umeze neza mwigireho akubwira ukuntu yabigenje naho ubundi ni ukuri uzabona abantu bari ku muhanda birukanka dukore ayo makuru tuyabyaze undi musaruro mwiza udufitiye akamaro n'imiryango yacu nawe ubundi ntabwo byoroshye ndikuvuga ibirenge nitubasha kubishyira hasi tukitonda nk'uko urimo kubitubwira bizatuma turibashe gushyira ku munzani wa mugani amakuru tubona iterambere turimo nyine twirukansa ridusaba ibintu byinshi cyane kandi dusabwa no kwitwa n'abagore mu rugo
ndi dushyira umupira hasi donc tukitonda tugashyira ibirenge hasi bizacamo erega buriya iri attitude nakubwiraga nabandi bantu bo mu rugo barayibona ariko niba wowe ubwo bushobozi utabufite tuza shyira ibyo bintu kandi ugomba no kubyigisha abana bawe urabyumva kuko igihe cyose umwana watazamutoza kunyurwa agifite imyaka itandatu handa kugira nzanira iki nzatashaka iki n'utaho nzanira iki kandi ukakimuzanira ukamuhisha ko hari n'agakrize eh nagira 18 aza kugira ati mama ndashaka iPhone icyo gihe azaba ari nka iPhone nka 20 urumva uzamubwira iki se ngo nawe ufite oya ntabwo uzamuha amahirwe yo gufata yo ntago ziha amahirwe yo gutuza oya uzavuga ati reka giye nakuze iwacu ntacyo banyima urumva rero na kugira attitude nziza yo gushyira ibintu ku munzani ntabwo ari twe twenyine bigira akamaro bigira akamaro na abagabo akaba hatuje nyine azi ko afite umugore utamugora ariko bikanagirira n'akamaro n'abana n'abandi bantu bari mu rugo bakagufatiraho urugero rwiza yego